kimukeneye ogiyogara kimukeneye mashuri ya mbere abanza yize muri espoir Rwamagana akomereza kicuro cy'abere cy'amashuri yisumbuye muri Santa Rosa ariho twahuriye tukanigana tukanabanagira ngo abahizi baragendanaga cyane umubyeyi warabizi twajyaga tuzanira hano cyane tukaryama tugasubira ku ishuri hanyuma tuza gusoza turakome turatandukana yakomereza muri apase bakomereza Nyandungu amashuri arangije amashuri yisumbuye akomereza akomeza muri universite ageze mu mwaka wa kabiri nibwo yarwaye ikibazo cy'uburwayi twese tuzi kugira ngo buri wese yabashe kwitanga uko ashoboye buri wese wageze hano hantu impamvu abantu bari hano ni uko yandika arazi kubana n'abantu bose amahoro kandi yakundaga abantu ariko nagira ngo tubwire umubyeyi we nk'uko twazaga n'ubundi akadutekera turi abanyeshuri na nyuma yaho turacyari kumwe na we tukaganira yaduhaye urukundo rwiza abana natwe rero turaza kugira igihe cyo kwakira abatura umukuru w'umuryango atubwire ku mateka ye turagenda twakira bagiye bigana tuzagenda twakira bagiye bigana mu mapromosiyo ku bigo babashe kugenda baduhereza ubuhamya bwe si byoroshye kuri uyu munsi umunsi ukomeye cyane rero kuba murabona ko amasaha yagiye turagira ngo twakire uwaba yariho wiganye guhera umwaka wa kane wiganye mu Nyandungu ubahagarariye yaza ari kwitegura aza yewe nari mpagarariye abo biganye muri turoko muri Saint Louis twarabanye twarararanye nika ari umwana mwiza yari inshuti yanjye ku buryo n'ubu bamwe bambwiraga ngo kondoriyanse kubera bari bazi uburyo tubanye na bagenzi banjye baje hano barabizi yanike twamukundaga cyane yari inshuti magara rero kubera igihe cyagiye reka dusabe aho biganye Nyandungu agira utambuka aze atugezeho kuko babanye muri icyo gihe muri biriya bihe nitwa Omar Dantin niganye nawe na gisina nyakwigendera Gisagara ni muri IPR Nyandungu guhera mu wa kane kugeza mu wa gatandatu amateka ya Nike rero umuntu yari abayeho muri IPR Nyandungu ni amateka maremare cyane ntabwo twavuga uyu mwanya ngo tuyarangize gusa icyo nababwira cyo Yannick yari umwana mwiza uzi kubana n'abantu bose ngira ngo sibyo ngira ngo wenda ukuntu muri kubona urubyiruko hano ruhari ngira ngo ntacyo nabivugaho ngira ngo murabona ukuntu bose bahari kubera ukuntu Yannick yabanaga Yannick rero ngiye kubwanya ukuntu twabanye Yannick yari umuhanga cyane ndetse nanjye nari umuhanga kuko twarakurikiranaga twarahanganaga muri make umwe avuga ati nzaba uwa mbere undi avuga ati nzaba uwa kabiri buri muntu duhora duharanira ko biragoye kuvuga amateka ni kumunyihanganire gusa nyine igihe cyose twiganaga nubwo twakubanaga mu ishuri Yannick yari umuntu wumva ko yahora afasha uwo bigana nubwo twakurikiranaga muri iyo myanya Yannick se yabemaga kunsobanurira kuko ngewe ntabwo isomo rya mate naryumvaga ariko wabonaga afite ishyaka ry'uko buri munyeshuri mu ishuri yabasha kumva iyo mibare kuko yari umuhanga cyane arazi imibare ndashimira cyane none abanyeshuri bo muri IPR Nyandungu biganye na Yannick kuko sibahwemaga kumusura ndetse hari na benshi hano bahari kubera ko baje kwifatanya na Yannick bitewe n'ukuntu Yannick yatubaniye wenda haraza gucana abantu benshi bavuga ibijyanye na nyakwigendera Gisagara Yannick gusa Gisagara Yannick yari umwana mwiza pe kandi umwana uzi kubana n'abantu umwana
utagira umujinya uhora yisekera akunda kwivugira amani kumva ko ari ibintu Yannick ikindi muri uko kuntu twamusuraga Yannick wabonaga afite icyizere yuko azakira uhora usanga Yannick afite icyizere ubona ko nta kibazo umaze Yannick umesteje ameze neza nta kibazo ukabona ko ariko mu by'ukuri yarababaye umuntu yarayibonaga ariko icyizere yari afite natwe cyaduhaga kumva ko ejo Imana izamwohereza agakira gusa ntabwo twavuga byinshi kuko igihe ni gitoya kandi haraza kuvuga abantu benshi batandukanye gusa icyo navuga Imana imworohereza aho ari ikindi navuga ni uko familia ye ni ukwihanganisha ndetse n'inshuti n'abavandimwe abiganye nawe ababanye nawe bose ni ugukomera nta kundi niko isi byo muri iyi si bigenda ntabwo nakizima mu magambo rero gusa Yannick yatubereye umwana mwiza pe kandi nzi neza ko ahagiye naho ari heza ntabwo navuga byinshi rero icyo narangirizaho ni ukuvuga ngo Imana imuhe ibivuko ridashira murakoze kaminuza hariya kuri IPRC by'umwihariko tugitangira njye twaricaranaga ndabyibuka Yannick mu ishuri niwe muntu watwigishaga imibare n'irindi somo bita programming Yannick yafashwe twigana ariko mu bihe byose yarwaye wabonaga ari umuntu uhora uri positive ubonahora afite icyizere wamuganiriza igihe wowe wumva wihebye akakumva guteye kuraje akakubwira ati igihe kizagera nzakira biragoye cyane guhagarara aha ngaha mvuga amateka ya Yannick igihe gito twamaranye yari umusore uri positive uhorana morale kandi wankuraje abandi ndarangiza mbashimira nanamwifuriza yakoze ndabari nahamagariye Saint Aloyse umwana yaramwigishije uko wabuvuze ubuhanga yari afite n'ubwitonzi yari afite ndayimushimira tukimara kumenya iyo nkuru basabye nk'umwarimu amwigishije hanyuma nshaka na barumuna be baramperekeza ubwo rero numva muri makeya tubuze umuntu wari ukiri muto igihugu kibuze umuntu ukuri yavuga imana nk'ubwo idashira imyaka bamaze ku isi nuko yabayeho nta muvugo bikwira mbere banje kwihanganisha umuryango wa Yannick n'inshuti n'abavandimwe bose baje hano nanabashimira ko baje gufata mu mugongo abasigaye Yannick yari umuhungu wanjye muri wa muryango bavuze yajyaga akunda kunyita Pere abandi barumuna be na bashiki be na bakuru be niko banyitaga turi umuryango twabanagaho nk'abavandimwe ariko ndagira ngo nsabe abantu barira n'abantu bababaye baceceka kubera ko Yannick yagiye adahemutse ntabwo dukwiye kubabara kuko Imana iramwishuje kereka wenda ntiyicwa n'ibindi bintu yicwa n'uwo yagiriye nabi avuga ati yanga mu kereka mwica ariko Yannick agiye ari inyangamugayo nta kindi vuga ndashimira Claude uyu musore uvuye hano mu rugendo rwa Yannick rwose Claude yihanganiye buri kimwe cyose muzi kibera kwa muganga buri kimwe cyose muzi byaba ibyiza n'ibibi byose byamugeragaho akihangana rero Yannick mu bigaragara yatubaniye neza kandi abantu dusigaye urubyiruko turi hano ni mugenzi wacu aragiye ariko Yannick tumwigireho ikintu cyo guca bugufi yari umuntu uca bugufi
yari umuntu ugira icyizere kandi yari afite icyizere cyo kubaho nubwo agiye ariko agiye yashakaga kubaho yabishakaga kuko yari afite umutima ukomeye yabonaga agahenge niko nabyita yabonaga akabaraga agasabana n'inshuti kandi umubiri utari yari afite umutima ukomeye yanike icyo navuga imana imuheruka ridashira kandi nizeye ko tuzabona mana wa turabanje tubana turamuhata ariko niwe uduhetse cyangwa se niwe mutwe wacu mbimubwira ntabwo yabashije kubyakira ku kanya kubera ko hari hari abantu benshi bari bari kumufasha ariko yaje kunyumva ndetse na komite ndabimushimiye cyane hanyuma ikindi kintu navuga nshimiye Nike ko yatumye Youth Alive iba umuryango mugari kuko reka nsabe Youth Alive ahantu bicaye mwese muhaguruke reka mbasabe ahantu mwicaye muhaguruke nta kibazo mwitegereze murebe bano uko bangana hari n'abandi batabashije kuza ndahamya nashidikanya neza ko abenshi baje ku burwayi kandi kamwicare murakoze yanike yari umuntu ntabwo yumvaga ko kuba arwaye we yari yarabyakiriye kera kuko ntabwo yigeze acika intege ndibuka twagiye kumusura aho Claude yari ari bari kumwe ko kundi umuntu agira impuhwe nyine ukabona ni ibintu bidasanzwe biri ku muntu nkajya mubwira se ni ntabwo bikubangamira ntabwo bigenda gute ariko akambwira ngo hoya mana ngo hoya ngibingibi ngo ni ibintu byoroshye cyane twagiye kumusura rero n'izindi mu magambo tumusura kwa muganga twasengeye isengesho ariko nshimye imana ko iyo ngiriba ari ibyo yabonye ko bikwiriye yandike yarababoye yaribwaga yari musaza wanjye muri ino famiye ntabwo twabashije kugira igihe kinini ngo tubane nawe muri famiye ariko twarakigiranye aho yari ari kwa muganga ndashimira Youth Alive mwese aho muri imana yo mu ijuru izatiyuke izabibukire ku mirimo yanyu ntabwo turata amafaranga twatanze kuko umuntu arayasiga ni byiza ahubwo nshimye umutima mwagize kuba mutarumvise ko government irimo iramufasha ngo mwumve ko mwatereraho kandi ni nabwo umuryango wacu wagutse rero yanike yarakundanaga yanike yatubereye urugero rwiza by'umwihariko muri famiye buri muntu agiye afite umutwini wiwe ntabwo umutwini wa yanike yabashije kuza ariko reka nkomeze ababyeyi biwe mama we nimba yibuka isengesho twasenganye naravuze mani nimba ubona bikwiriye ukore icyo ushaka twebwe nta kintu twakora ariko nshimye imana ko yanike aruhutse nshimye imana ko yemeye ko ari gutya bigenda na byinshi ndi buvuge mugenzi wanjye avuye hano ngaho arabivuga ariko ikintu kimwe nyine navuga namwibukiraho nk'uko mugenzi wanjye abivuze ndabyibuka turi gukusanya amafaranga yo gufasha Yannick agiye kwivuza njye wari urimo urayakira nari ndimo ndayakira natari nanamubona arahamagara arambwira ngo bite ndamubwira ni byiza ngo ni wowe uri kwakira amafaranga yo kumfasha ndamubwira ngo yuko ati none uze kuza tubonane mumenye nimba koko ari uri muri kuko murabizi hari abantu benshi bari barimo baritwaza izina rye bakayakoresha mu bundi buryo icyo gihe naragiye turavugana mubwira umuryango ni uko amara yo Youth Alive ikintu yarambwiye ati
ningira nkajya mu buhinde nkagaruka nzafatanya namwe tugasha abandi niryo jambo mwibukiraho kwari yarabitubwiye ariko icyo nzi cyo yanika zawe n'ijuru cyane pe kubera ko ibyo namvuga nabisi murakoze cyane nakomeje kumva bavuga Youth Live twabanye nawe ikindi nanjye ndi umwe mu bayobozi ariko mbere na mbere mbanje gushimira abantu twafatanyije guhera ku munsi wa mbere icya mbere ni abantu batari batuzi twari dusanzwe dukora ibikorwa ariko icyanike nicyo cyari gikomeye twarwanye intambara zitoroshye hari abaturwanyije ariko kubw'ishyaka twari dufite n'ibikorwa dukora twageze ku cyo twashakaga hari ibintu byose ntabwo biba ko umuntu abishaka Yannick nawe nk'uko mugenzi wanjye abivuze nawe yifuza kuzafasha ndashimira abantu ba Youth Live kuko ntabwo twigeze ducika intege hari igihe ufasha umuntu warangiza ukabireka ariko ntabwo bigeze babireka ndibuka igihe kimwe twapangaga ngo hagira abajyayo iminsi niba ari icyumweru abazagiye ku wa kabiri abazagiye ku wa gatatu kuba twaramuteye inkunga ntabwo twigeze turekeraho kuko nawe yahise yifuza kuba umwe muri twebwe aba umwe muri twebwe kubera igikorwa tumukoreye ahabwa famiye nawe nk'abandi mbese yumva nawe n'umwana nk'abandi ariko ntabwo ibintu byose bigenda nk'uko tubishaka ariko icyo dushima Imana ni uko agiye nk'intungane inacyo nsabira bagenzi bacu dusigaye hano Yannick hari umuntu ugira blague yari umuntu ukunda kuganira no mu kababaro ke ntabwo ashobora kumubona ababaye yateraga blague agaseka gusa icyo nifuriza urubyiruko rugenzi rwacu twese duharure inzira yacu Yannick yarababaye ariko nzi neza ko hari ubameze neza iza kuri iyi saha Imana izabaha umugisha murakoze yaburaga iminsi ngo byari abya twe ngiye mu rugo atuma tuzuka ku moto umugore anjye nyuma yarabonkoze aho yari ari ati imodoka nziye ukajya yashika dusanga mama mu kigenge nawe yataye umutwe yambaye bibi musanga kuri bariyeri ati ntuntume aho gipapa nzi ko natwaye imodoka kuko Imana yagize umugisha ndagenda yakuye sima ntugenda wuzana usanga ko naje umutima wamushyiramo yapfuye tugiye kubona tubona bibaye nk'amasaha 10 Yannick arongeye arahembutse muzehe ati bameze bite ntibyo yanekera byahembutse guhembuka kwe ahembuka tubwira ati nta kibazo kandi yari yapfuye gusa Yannick hari ukuntu umwana akura ariko yari agejeje igihe cyo sinzi icyo yari kuzavamo sinzi ikintu Yannick yari kuzavamo yari umuhanga ni umuhanga mu buryo cyane kandi ubuhanga abugaragaje muri iyi myaka yari agezemo bigaragaza ko iyo Imana imwongeza iminsi yari kuzavamo ikintu gikomeye cyane rero njyewe nk'umwe nk'umuryango wabo ndashimira mwebwe naje kudufata umugongo ndashimira uwo muryango wa Yannick yari arimo ni abantu mwe Imana ifite uko inyuze ibintu mu nzira zayo bavandimwe nagira ngo mwongere muhaguruke mbashimire nk'umuntu ukomoka mu muryango wa Yannick muhaguruke mwebwe mwafashije Yannick ndabinginze aho muri muhaguruke mwongere muhaguruke mbashimire rwose ndabinginze nimuhaguruke aba bantu uko mubareba bakoze ubuvugizi amahanga yose isi yose imenye Yannick nta muntu utazi Yannick kubera aba bantu bakoze ibyabo birabananira bahimba ibintu Yannick ajya mu Buhinde nk'umuryango twari twananiwe sinzi kuvugisha ariko aho mwavuye uko Imana yabafashe ikabegeranya mugakora umutwe mugakora iki kintu
nuko mubonye nani muragakorera ariko iki kintu cyo kirarenze mu byo mwakoze byose simpamye vuba ko kirenze n'urugo rwego ya niki umuryango kadutangiye kunanirwa sinababeshya yaneke yajyaga muri dialyse amafaranga agenda ariko igihe kigeze hahandi muratangiye kugenda gake imana niho yahereye izamura izana aba bantu bakora ubuvugizi ariko mbere aho batarakora icyo bakora hari undi muryango waje wemera kubishyura dialyse ibyo bivaho umuryango nawo warakoraga mu ntege zawo nkeya ariko noneho birazamuka yaneka ajya mu Buhinde gushima Imana yaneke yagiye mu handi kibuga ngo yaneke arakize ariko yanekubera ko umugambi w'Imana umuntu kugira ngo abajya bava umuntu agira umunsi we uyu munsi niwo munsi we yaneke abavandimwe rero bavuze amateka yaneke bavuga ibintu byinshi kuri yaneke ndashimira abantu bose babaye kuri yaneke ndashimira abantu bose bagize icyo bakuriya niki ni benshi pe ntabwo wavuga ngo ni kana ni benshi ndashima abantu bamusuye hari igihe bamusuraga igihe kikagera abantu bakabura wagera ntanokiza urumva ko yarageze ariko ndabashimira ni ukuri yarwaho igihe kirekire ndabashimira abantu bagize icyo bakora rero muri makeya tugiye gukomeza imihango y'idini nagira ngo umukuru w'umuryango nituba tuvuye gushyingura ko tugiye kujya muri gahunda y'idini mukomeze mwihangane mudufate mu mugongo mudufashe guherekeza umuvandimwe wacu nituba tugarutse tuje gukaraba umukuru w'umuryango aragira nawe icyo atugeza murakoze kandi mukomeze kwihangana salama wala alihi ashabi salama mabadi ikuzo ishimwe iteka ryose nta wundi bikwiriye uretse imana allahu jalla jalala imana niyo yonyine yaturemye ari kugenera buri muntu wari wese igihe azamara ku isi hano hari abavuka bakava ku isi cyangwa bagava mu mwuka ataramara n'icyumwe hari umara imyaka itanu hari umara imyaka 50 hari ugera mu myaka 80 kandi byose bikadushyikira gutyo ni igihe imana iba yaraduteganyirije umuntu yakiri mu nda ya nyina amateka ya isilamu niko atubwira hadithi z'intumwa y'imana nabi muhammadi imwandikira ibizamubaho ibintu bigera kuri bine aribyo twita kadara ari rwo rwandiko mu kinyarwanda bizamutunga nubwo dusabwa gukora ariko igeno rya imana iba yaratunganyije niyo mpamvu ubona bamwe bahinze bakarusha abandi wacuruje uyagatera imbere undi agasigubira hasi wize uyakagendure ibyo imana iba yarabiteganyije imana iba yaraguteganyirije ikizakubaho nanone dusangamwo ugomba kumenya ikizakwica n'igihe uzavira hano ku isi ntago rero bishobora kurenga igihe imana yateganyije nticyajya munsi nta nubwo cyarenga nanone imana iteganya ngo nihazashyingurwa ni n'abandi bazamushyingura byose biba byanditse gusoza rero imana ikavuga ngo dutegura ko azaba umuntu mwiza sayidan awushakiya azaba umuntu ku isi akagira abantu neza akamaro akaba umuntu w'imana cyangwa akaba umuntu ruvumwa uzonona hano ku isi byose bibateganyijwe
niyo mpamvu byose tugomba kubyiringira maze rari imana yaremye ibintu bibiri al hayatu wal maut irema urupfu irema n'ubugingo bijyana n'umuntu ubu turi hano turi bazima kuko duhumuka mweka wazima turahumeka umwuka wazima twambaye roho turanyeganyega abaraha baryamye babuze roho al insanu mukawanu baina al jasadi wal ruh umuntu kugira ngo umuntu abagizwe n'ibintu bibiri kubuhumeka ufite roho no kuba ufite umubiri uyu turyamishye hano uyu muvandimwe uyu mwana wacu roho ye yavuyemo yasubiye yaturutse kandi igomba kumugarukamo roho ni iki ntabwo ifatika ni umwuka ariko niwe muntu niwe wowe uyu mubiri ntago ufite agaciro gakomeye cyane ushobora kutwika ushobora kuhamba nkuku ariko nje uvuga ubu muri nje harimo umundi muntu ariwe nje ariwe ryo zina ryanje ariwe wamuvuyemo akazamuka adashobora gupfa adashobora kubyishwa n'uwo ariwe wese niwe aruh ndumwe imana nabi Muhammad aluna kani ruh barakubaza kuri roho iva mu muntu akaba atakiri umuntu iyi roho umubyeyi atwita umwana mu mezi ane amezi ane amaze kugira amaso amaguru amagufwa byose byuzuye abarindiriye ikintu kitwa kimwe gusa huwa ruhu ni ya roho iva kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni ishobora kumujyamo agatungana umubyeyi agatangira kubona umuntu atangiye gukina mu nda ni nayo yamuvuyemo ubu niyo yagiye ni nayo izamugarukamo gutyo rero umuntu agizwe n'ibintu bibiri ni roho ndetse no mubiri uyu rero muvandimwe tumwakiriye hano twakiriye umubiri ariko roho yagiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala yasubiye kumuremyi we ari we Allah subhanahu wa ta'ala twari dushobora kwigarura imana ivuga muri Qur'ani tikalla iza balagati alhulqum ati sibyo ye ni Qur'ani ntagatifu imumenye yo mu rwaje umuntu aremba abacika mu mureba umunsi ku munsi abacika roho ikazamuka ikagira mu mwana iza balagati alhulqum kala iza balagati alhulqum nimwibuke izamuka igenda mu mutwe tukabaza duti ninde wadukiriza umuntu muzindi ayimana ati wakila man raq ninde watuvurira umuntu ninde warogarura inzira nta wundi yagiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala bityo bavandimwe wa Islam icyo cyari gice cya mbere gice cya kabiri imana iravuga iti minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra muri ubutaka nimwe twabaremye ni namwe muzasubira namwe muzavanwa mu kunshuro yanyu bavandimwe duteraniye hamwe abayisilamu n'abatari abayisilamu tuzirikane twiringire ko nyuma yo gupfa hari ukundi kuzuka hari ubundi buzima ni ya roho izongera kugaruka igasubira mu muntu agashobora kujya imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala gutyo rero umuntu ngo twamuremye mu butaka madini yose abyemeranyaho Adamu alayhi salatu wassalam no muri iki gitaka nimbwo tuzasubizwa ni nako twabigenjeje ni nako tubigenza buri munsi imana iti mwavuye mu nda z'ababyeyi z'abanyu mwambaye ubusa muzasubira muri iyo nda y'isi mwambaye ubusa ishanda umwenda w'umweru muri islamu tumushyiraho icyubahiro ariko ubundi ku muntu yaje niko azasubira ni nako tuzazuka ntacyo twambaye tuzaba twambaye ubuntu bwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mwavuye mu nda mwambaye ubusa muzasubira mu nda y'isi gutyo gutyo babandi bo Islam nabandi twese duterane hano igihe kigeze no gutekereza niki twakora reka rero igice cya gatatu ntabatindiye no kwihangana imana itira na bulo anakum bishayim tuzabagerageza abantu batuye kuri isi ubu turi mu bigeragezo cyane imana tuzabagerageza mu bintu byinshi ariko tuzabagerageza tubambura abandi mufite mukunda twihanganishe rero umwana muto nk'uyu myaka 20 utuvuyemo yari kugira sosiyete akamaro yari kugira sosiyete igihugu cyose ariko imana izi impamvu kandi ntabwo twayibaza wa matashauna illa inshallah icyo twebwe dukora turavuga ati inna lillahi rero bagomba kwihangana kandi bakizera ko imana izashungusha ubundi buryo bukomeye musoze rero ntabwo ndari gutinda kubera ko hari izindi andi magambo ari buvugirwe kwa nyakwigendera icyo twasaba ni ukwihangana tunavuga ngo umuryango cyane cyane w'umubyeyi tubana
mama wacu ariwe ngira uyu mwana umuislamu kazi Hajati twebwe tumutazira mama Kigingi ariko afite irindi zina n'umuislamu kazi tubana nawe n'umubyeyi wacu udufasha umunsi ku munsi n'uyu mwana na mukuru we mu rwego rw'abayisilamu n'abantu tubana neza b'intangarugero batagira ikibazo n'umuntu batagira uwo buvura dufatanye uko bishoboye mu gitondo na nimugoroba nge nkaba mbona nta kindi twakongera kubasabira ku mana ko twese ko turi hano imana dusenga nimwe imana dusenga nimwe inzira yo kugerayo iratandukanye ariko imana nimwe ni yaremye isi ikaremye ijuru nta yindi ni yandemye ikakurema nta yindi nimwe inzira yo kujyayo wenda umwe yaciba umunsi undi agaciba uburyo ariko Allah imana imwe nimwe yonyine niyo mpamvu dusaba ngo imana ize kumuha umutima kwihangana burya kubura uwawe bari ikintu gikomeye cyane usuzereze ku ntumwa y'imana nabi muhammadi wajyaga byarapfusha abana be benshi bapfuye bakiri batoya aza gupfusha umwana we muto wa nyuma witwaga Ibrahim amaze kumushyingura nka gutya ararira ariko ntiyavuze induru babona amarira aramanutse abasangira ngendo b'intumwa y'Imana nabi Muhammad aramubwira bati ya Rasulallah nawe koko wariza byagenda gutya nuko arabwira ati innal qalba tahzan iyo umuntu yapfushije abuzuwe agira agahinda umutima ukababara cyane amaso akatembamo amarira akarira ariko arangije ati imana kul ila mayrudda rabbuna ntabwo tuvuga uretse ibishimisha imana kuvuga namuhawe n'imana kandi niyizamusubiriza reka rero hano dusoze dusabe imamu w'akarere yongere nkuko abimenyereye yadusabire idua ya nyuma uyu mwana hanyuma twese tuzamuke dusubire mu rugo havugirwe andi magambo kandi dukomeze no kubihanganisha fadal sheikh al-fat mana nyagasani libambe amen mana ibrahim na musa amen na yosefu na isa amen kwetsumburi w'umwana amen wakira hera heza amen turagusaba mana nyiri ububasha nyiri mbwe nyiri mbabazi amen uhu muryango w'umwana kwihangana amen no kumusabira amen imana imwakomeze kumwakira heza amen mana turasaba abantu bose baturutse imihanda yose amen baje gutabara amen mana ubageze amahoro amen ubane nabo mu rugendo kandi basangiye imiryango yabo itekanye imeze neza mana mana turagusaba yuko wazawashumbusha umuryango wabuze umwana ukaba mu wundi buryo umwana mwiza nk'uyu twakundaga twese kandi yari intangarugero mu rugero rw'ahantu mana akomeze abe abahundi uzaba intangarugero mu muryango wabo mana mana dusaba abari bose bari hano mana ubafungura imiryango y'ibyiza amafunguro yabo bari kuri yabegereze ayo bafite uyabungabunge mana tugusaba mu izina ryawe nyiri butungane amin amin walhamdulillah rabbil alamin al-fatiha Allahumma ighfir lahu wa shafanhum wa akrim nuzulahu wa simudkhilahum wa aghsilhu bil ma'i wa thalj wal bard wa naqihi min al khataya kama yunqa thawb al abyad min al danas Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu wa ighfir lana wa lahu Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal muslimina wal muslimat wal muslimina wal muslimat الاحياء من الاموات برحمتك يا رحمن الرحيم تفضلي سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام عليكم